Bakunzi bahaha ubwenge TV, aha tugeze ni mu murenge wa Tumba mu karere ka Huye mu kagari ka Gitwa, ahacururizwa ibyuma bizwi ku mazina n'ibyuma bishaje. Ni umurimo umaze igihe, bikorwa n'urubyiruko, n'abakuze ndetse n'abakiri bato barabikora. Kenshi na kenshi muzumva banyura mu ngo, mu mihanda bagenda bavuga injyamani, injyamani, izo njyamani, izo njyamani. Niyo mpamvu rero umunyamakuru wa Haha Ubwenge TV yafashe umwanya aganira n'aba basore cyangwa uru rubyiruko rukora aka kazi, kugira ngo badusangize uko akazi kabo kameze, batubwire se uko byifashe mu murimo wabo. Byinshi twaganiriye nabo muraza kubyiyumvira muri iki Haha Ubwenge TV. Uratangira uvuga amazina yawe. Amazina yawe ni Hategekimana Emmanuel, ukaba ukora umwuga wo gucuruza ibyuma, kubigura ndetse no kubigurisha ibyuma bishaje benshi bita injyamani. Ese muri aka kazi kawe ukora nk'umwuga, mbona bimazemo igihe, ushobora kuba ari n'umwuga, ubona hari icyo bikumariye, ubona hari icyo byongera mu buzima bwawe? Ntacyo ugashinja ariko. Aka kazi kanyu se hari imbogamizi muhuramo nazo wenda ku buryo uba wumva bisa naho bikubangamiye? Abenshi bajya bavuga yuko ngo mugura n'ibyuma bavanye nk'ahantu mu ngo. Ese ntacyo bivugaho ibyo bintu, cyaba bababeshyera ni ugusebya akazi k'umuntu? Hategekimana rero, aka kazi kawe ugakoze igihe kingana iki? Imyaka 3? 4? Ugasaziyemo. Nyuma yaho se ugakoreye, urabona hari icyo ubuzima bwawe bwahindutseho, uko wari umeze mbere n'uko uhagaze ubu? Hari icyo wabwira urubyiruko ruvuga ko rwabuze akazi se, ngo imibereho ngo wapi, ngo babuze icyo bakora, kandi wowe uravuga ko umaze akazi ugakoramo imyaka igera muri 4, urumva ko ibyo ari byo byose hari aho kakuvanye, hari n'aho kakugejeje. Benshi mu rubyiruko bavuga ko babuze icyo bakora, ngo imirimo yarabuze. Hari ubwo wabashishikariza kuza nabo mukifatanya muri aka kazi? Ibyo rero akamenyereye n'ubundi, ayo urumva we ashakira kandi kazi sibwo hari ujya ngo ubundi koko wakabuze. Ntushaka abafatanyabikorwa, nshaka gukomeza kugakora wenyine. Ni iki cyiza wabonyemo muri aka kazi ku buryo wumva n'urundi rubyiruko warukangura kwitabira? Icyiza rero, urabona ufite nka 5 byawe kwirirwa ubigura, ntabwo wabura yo kurya. Nawe ikibura ni igishoro, ubundi agifite nawe yahagana. Ahubwo uvuze ikintu cyiza ndibuka, ubundi igishoro mugikura? Igishoro nyine ndabanza ukagihiga. Bivuze ngo udafite amafaranga ntabwo wakora uyu murimo. Turagushimiye cyane.